Ngiyi impanuka yabereye mu muhanda karuruma bwera mvura. Ngiyi modoka rifite plaque RAC 242 M. Yarivuye mu nce za byumba izamukerekeza bwera mvura ngiza guhubirana n'ivatiri yaritwawe n'umwari wanyweye bikekwa ko ngo yari yasinze aho yari arimo kwirukankwa n'abamotari ngo nyuma yuko yari amaze kugonga umumotari mugenzi wabo agashaka kubacika niko guhubirana n'iyi modoka izamuka ngo ayikwepera ku rupangu rw'umuturage niko kugonga urukuta ihitigwamo macuri kubw'amahirwe ntihagira uhatakariza ubuzima usibye ibirayi n'amakara yaritwaye byaje kuhononekarira ndetse n'imodoka ikangirika mu buryo bukomeye ubwo twahageraga bamwe mu baturage babonye iby'iyi mpanuka baganiriye natwe umva uko babitangaje igeregeje ukuntu hateye abarinze umuriranzo akagera ku gihe cyavuga urabona ko imana yuko ku imana kwakoze cyane ubu bari bayirimo bwabo bakwiye kubera mu byo byabasengesha gusa bagasenga gusa soferi yaraturutse hepfo karuma araza abisikana n'indi vatiri yariturutse ruguru yisunze igipangu hepfo asa nk'uwegamaho azi ko igipangu gikomeye ahita ahirimamo hasi rero ariko bose babashije kurokoka nta n'umwe wigeze upfa urabibona ko yahise yikubita igipangu ikinjira impanuka nyinshi ziba kubera yuko haracuritse cyane haramanuka bivuze ko noneho kuba hamanuka cyane bakayobongeramo amadodani nk'abashinzwe iby'imihanda bagira ikintu badufashamo kuko buri gihe haba impanuka ubushize habaye ya Yutongo gusa turashima Imana ko nta bantu bigeze bapfa cyangwa se ngo bangike ariko nayo yari ikabije urebye abashoferi barirara cyane mu kwirara kwabo bakaryoherwa n'umuhanda ariko bajye bibuka ko ubuzima iyo buri kujya habe butaryoha izi mpanuka zibera muri uyu muhanda ikintu kizitera bashyizemo tiyodani yagigabanya umuvuduko ugasanga impanuka zibaye nkeya abashoferi barirara kubera umuhanda mushya hanyuma bakagenda birukanka batagabanya umuvuduko ku ruhande rwa nyiri iyi modoka ya Ruci yararumira avuga ko nta kintu yavuga nyuma y'imodoka ye yononekaye ngo kubera yuko nawe ubwe agifite igihunga bakunzi bake Emmanuel umuturage wagonje igipangu ndetse n'inzu ye ikahononekarira avuga ko yashimye Imana kuba nta muturage watakarije ubuzima ngo dore ko nabo mu muryango we yari yaramaze kubimura muri iyi nzu yari asanzwe atuyemo ahubwo akaba yari afite impungenge z'uko imodoka yatinze gukurwaho iyakisida yabaye nta muntu uhari twese nta n'umwe wari uhari gusa abakozi bambwiye yuko yaguye imodoka yayiguye hejuru saa yine z'ijoro ku bw'amahirwe bari bayirimo bose bavuyemo ntacyo babaye no mu nzu nta kibazo bagize impungenge zisigaye ni nuko ikiri hejuru y'inzu kandi babyumva uburemere bwayo nabwo bushobora kuyiteza ibibazo ibyangiritse bizasaba kureba abubatsi bakambwira agaciro bifite naho impungenge afite ni uko iguma hejuru yayo niko ikomeza kuyonona munyagira n'impungenge imodoka iba itwawe na mazutu cyangwa esanse umuntu ashobora kuhaca agakubitamo ikibiriti n'inziga nshya urumva ko ibintu byabaye saa yine z'ijoro ikaba igejeje aya masaha hafi saa tanu itaravaho nazo n'izindi mpungenge ku isaha ine n'iminota 20 nibwo haje kugera imodoka yabuhariwe mu guterura ikuramo ino modoka ariko nabyo biza kugorana kuko hari igihe iteruraga yagera hejuru ikamba rigacika ikongera igasubira aho yari yashinze ubwa mpene ku bw'amahirwe iyi modoka yaje gukurwamo mu gihe hari hagikomeje gushakwa imyirondoro y'uwari utwaye ivatiri bikekwa ko yari yasinze dore ko ubwo twageraga twasanze polisi yo yari yamaze kuyitwara hagikomeje gushakishwa uwari uyitwaye aya makuru y'iyi mpanuka yaje kongera gushimangirwa n'umuvugizi wa polisi ishami rishinzwe umutekano mu muhanda SSP Irere Irene aho yagize ati ni Toyota Corolla yamanukaga iva ibwira mvura mfite plaque RAC 523 G yari itwaye n'umuntu tutahise tumenya kubera yuko yahitaye aho ngaho arigendera ubu rero yamanukaga agana Karuruma ageze aho ngaho tuvuze ati umuhanda we agonga pickup ifite RAC 242 M yari itwaye n'uwitwa Munyemana Alex akimara kumugonga uyu wari utwaye pickup yataye umuhanda agonga igipangu cy'uwitwa bakunzi bake Emmanuel kirangirika n'ibinyabiziga birumvikana yuko byangiritse impamvu zishobora kuba zateye uriya mushoferi
wa Toyota Corolla kugonga iriya pickup ziracyari mu iperereza kubera yuko nyirubwite nta ntabwo yahisaboneka ashobora kuba ari umuswa cyangwa se adafite driving license cyangwa se yanyoye ibyo byose biba biri mu iperereza ni nayo mpamvu polisi bayageze kugira ngo ipime hanyuma inakurikirane uwo nguwo ushobora kuba yatorotse. Aha kandi yaboneho gutanga ubutumwa ku bakoresha uyu muhanda Karuruma Bwera Mvura aho abaturage basaba ko wakabaye ushyirwamo dodani atangaza ko abatwara ibinyabiziga babashije kubahiriza amategeko y'umuhanda ndetse no kuringaniza umuvuduko w'ikinyabiziga byaba kimwe mu byagabanya impanuka aho kugira ngo washyirwemo abapolisi bahoraho cyangwa se kongeramo utugabanya muvuduko. BTN TV mu mujyi wa Kigali Ndindahiro Valensi Papi. Mukugaruka igeze hano tubona iriteruye ahita yibirendura nta yindi modoka yobisikanye twe biraducanze nimba ari umuzimu hari ubu no gushaka abanyamasengesho bagakora umuzimu hano iyo myaka igashira hano. Iyi mpanuka yabaye ku gicamunsi cyo kuri uyu wa gatatu mu muhanda Jaba na Gitenga aho iyi modoka ya Daihatsu yari ifite plaque RAF 260A yari ivuye gupakurura amakara mu Gitenga yagera hazwi nko ku mugezi wa Kibahima ikarenga umuhanda ikabirinduka hepfo yawo. Abagera muri barindwi bari bari muri iyi modoka bose bakomeretse mu buryo bworoheje ubundi yahita hakorwa ubutabazi bwihuse. Ubwo twahageraga bamwe mu baturage babonye iby'iyi mpanuka bagize bati imodoka yajyanye amakara maze kujyana amakara nuko ihindukiye twebwe naye ndi hano ruguru mu gasantere ngiye kumva numva imodoka iri kwibarangura nibwo byo naye ngiye guhamba byihoreye itanza kureba nsangari bamwe ishikamiye umwe twajyagije twegura imodoka tumwigize inyuma abandi bo bari ba yari yabarenze ariko yagiye ibabwira bamwe nabo hari umuntu wapfuye muri impanuka ibajyanye n'abapfuye oya ntago bapfuye ngo bakomeretse bikabije harimo wakomeretse hano ikintu gice cy'izosi n'ivi kabona ko akaguru nyine kamugaye cyane ariko ntago bapfuye kereka bagize ikindi kibazo bageze kwa muganga turatekereza ko yaba ari uyu muhanda wende yafatiye nk'ibinogo hanyuma imodoka ikahita ibirinduka yarivuye gupakurura amakara nta n'indi modoka yari iri mu muhanda yari iri yonyine. Abaturage bashyize amajwi ijoro bashimangira ko muri uyu muhanda by'umwihariko muri kano gace kahazwi nko ku mugezi wa Kibahima ngo hari umuzimu uteza imodoka impanuka nk'izi ngo dore ko hari indi iherutse kuhabirinduka ko hariya hari hazima akaba nta mvura yaguye ngo inyerere ihagwe burigushijwe n'iki twajyanywe n'abazimu ati kuko nta nubwo ari ubwa mbere ntabwo ari iya mbere ngo ihaguye ubanza ari iya kabiri ngo ihaguye baho impanuka ziterwa n'abadayimoni gute none se nawe uri umunyamakuru ugenda ahantu henshi hari aho njya numva ngo ni mu cya kabiri niba ari za Butare niba ari za Gitarama ahantu ngo habaga ngo umukobwa mwiza bahageraga bose abantu imodoka zarahagwaga kandi ari imihanda myiza hano rero ntiwahamya ko nta muzimu hari cyangwa nta uhari nta modoka yari hano usanga ko utahantu hameze ahubwo cyangwa se imodoka yagwa hariya wowe ntabwo wita umuzimu kuko hari umuzimu umuzimu abazimu ntibaba hose umuzimu wowe yari ifite amakara igirigireye mu kugaruka igarutse nta makara usibye kari agace k'agafuka kari hariya mu kugaruka igeze hano tubona iriteruye ahita yibirendura nta yindi modoka yobisikanye twe biraducanze nimba ari umuzimu uhari ubu no gushaka abanyamasengesho bagakora umuzimu hano iyo myaka igashira hano hari n'uwahasimbutse hano ageze hariya nahita avunika amaguru ari umugenzi yigendera urumva ko hari ibibazo numva umuzimu uri ahangaha uteye ubwoba birakaze ubu ni uguhamagara abanyamasengesho bakabikora neza rwose. Umushoferi wari utwaye iyi modoka ya Daihatsu waganiriye natwe yashimangiye ko yari avuye gupakurura amakara ngo akaza kumva imodoka ye yagisereye yajya kureba ikibiteye imodoka igahita irenga umuhanda ubwo impanuka ngeze hano mu kugera hano mwebye kariya kanogo ka hariya agisirateri yanjye yibigize ikibazo ikwamirayo ikwamiyeyo rero igihe ngiye kureba ikibazo yaba yarigize imodoka ibirenze umuhanda
Mbese nanjye bimbereye urujijo ntabwo nzi ngo bigenze biteshidutse numva imodoka yarenze umuhanda. Umuvugizi wa polisi ishami rishinzwe umutekano wo mu muhanda SSP Irere Irene ku murongo wa telefone yadutangarije ko bagikomeje gukora iperereza ku cyaba cyateye impanuka ngo ariko bakeka ko byaba byavuye ku burangare bw'uwari utwaye iyi modoka. Yari mu muhanda w'itaka naho ni mu karere ka Gasabo mu murenge wa Jabana kagari ka Kabuye mu mudugudu wa Rugarama. Yari itwaye abantu barenze kuri shoferi, yari itwaye abandi bantu 9 ariko imodoka yari ifite ubwishingizi bw'abo bantu. Uyu rero wari uyitwaye witwa Iruta Byose Obedi yakoze manevre cyangwa se manovers nabi kubera ko n'umuhanda urimo ibinogo agomba kuba yakwepaga ikinogo nyuma arenga umuhanda agwepfo imodoka iragira. Harimo abakomeretse rero umwe yakomeretse ku buryo bukomeye, abandi 8 nibo bakomeretse ku buryo bworoheje. Abakomeretse bamwe bajyanywe ku bitaro bya Nyarugenge, abakomeretse cyane ajyanwa CHUK. Gusa abaturage bavuga ko hanini impanuka nk'izi muri uyu muhanda zinaterwa n'ikibazo cy'umuhanda mubi wangiritse, bagasaba ko ubuyobozi bw'umurenge wa Jabana bwakora iyo bwabaga hakaba hakorwa umuganda wihariye wo gusiba ibinogo biri muri uyu muhanda ngo dore ko imodoka ngo zihatwara ibikoresho by'ubwubatsi bitandukanye birimo amatafari, umucanga n'izi zihagemura amakara n'ibindi bitandukanye zakumusoro, bityo bakaba bawifashisha mu gutunganya uyu muhanda. Ni inkuru ya Remi Ngabo Nziza mu ijwi rya Ndahiro Valence Papi ku bwa BTN TV mu mujyi wa Kigali.